byari mu gitaramo cyari cyitabiriwe n'imbaga nyamwinshi cyataramyemo abahanzi barimo Gisa cy'Inganzo na Riderman ndetse n'abanyarwenya nka Mugisha na Rusine, Pirate Umushumba, Muhinde ndetse n'abandi. Akaba ari igitaramo cya Genesis Comedy cyari cyabaye kuri wa 11 Ukuboza 2025. Iki gitaramo kandi cyari cyatumiwemo Coach Gael mu gace kacyo ka Meet Me Tonight, aho Coach Gael yagaragaje amahirwe urubyiruko rw'u Rwanda rutabyaza umusaruro mu mboni ze. Hagati aho ngaho twe tubahaye ikaze. Amazina yanjye nitwa Journalist Thierry. Ibuka gukanda subscribe niba utarayikanda kuri uyu muyoboro wa YouTube. Ibuka gukanda like kandi niba wakunze iyi video. You are welcome. Coach Gael wari watumiwe kuganiriza urubyiruko rwitabiriye igitaramo cya Genesis Comedy cyabaye mu ijoro ryo kuri uyu wa 11 Ukuboza 2025. Yagaragaje ikoranabuhanga no kugera ku makuru yose kandi vuba nk'amahirwe urubyiruko rw'u Rwanda rufite ariko rutabyaza umusaruro uko bikwiye. Ibi Coach Gael yabigarutseho mu gice cy'iki kiganiro cy'urwenya kizwi nka Meet Me Tonight. Aha Coach Gael yasubizaga ikibazo cya Farimerisi wari wamubajije inama yaha urubyiruko ku buryo zahindura ubuzima bwarwo. Mu butumwa bwe yabanje kwibutsa abari muri iki gitaramo ko buri umwe wese muri bo afite amahirwe yo kugera ku makuru kurusha abakomeye bo mu myaka ishize. Ati mwari muzi ko buri wese wicaye aha afite ububasha bwo kugera ku makuru mu buryo bwihuse, mu buryo bwiza kandi bunonosoye kuruta Bill Clinton ubwo yabaga perezida wa Amerika. Coach Gael yagaragaje ko amakuru perezida wa Amerika mu myaka yo hambere yashoboraga kubona yifashishije inzego zinyuranye n'inama zihuza abantu benshi. Ubu umunyarwanda afite amahirwe yo kuyabonera kuri telefoni ye bagendana. Ati amahirwe dufite ubu nonaha ariko mba mbona dukinisha cyane nuko dufite uburenganzira ku ikoranabuhanga, noneho haje AI badushyiriraho ibintu byose. Ntekereza ko ibyo bintu bifite ingufu cyane tutabasha gutekereza. Usanga uburyo tubikoresha nubwo kwishimisha gusa. Yego nabyo si bibi ariko bigire umwanya wabyo. Coach Gael yifashishije urugero. Yagaragaje ko hari amasomo umuntu yashoboraga kwiga bimusabye kujya mu mahanga, ariko uyu munsi usanga byoroheye ufite gahunda ihamye ko yayiga atavuye mu Rwanda kandi akayamenya. Ikindi kandi Coach Gael yikijeho nuko urubyiruko rwo mu Rwanda rukwiye kwishimira ko ruri mu bihugu bike muri Afurika rufite internet yihuta kandi ihendutse, bityo abasaba kudapfusha ubusa aya mahirwe. Nkuko twabigarutseho kandi iki kiganiro cyari cyataramiwemo abahanzi barimo Gisa cy'Inganzo, Riderman ndetse n'abanyarwenya barimo Mugisha na Rusine, Pirate Umushumba, Muhinde n'abandi banyarwenya batandukanye. Hanyuma se wowe iki gitekerezo cya Coach Gael ukivugaho iki? Duhurire muri comment. Gataho ngaho njye mbaye mbashimiye. Amazina yanjye nk'ibisanzwe nitwa Journalist Thierry. Ibuka gukanda subscribe niba utarayikanda. Ibuka gusharinga inshuti zawe ndetse n'abavandimwe iyi video niba wayikunze. Imana ibarinde. Hasta la vista.